Papa Cyondo, wemera nde? Bacyangwa. Ntabwo umuzi Mary, uri kumbera. Ni inyangamugayo, ni inyangamugayo. Niyo ndirimbo ya Dorcas na Irene ukunda? Yes, nitwa Sebo Rexon, nongeye nguhaye ikaze muri Esura Muzi. Uyu munsi ninde twazanye ku mihanda? As you see, nk'uko ubibona, dufite uwo bita Fata ku Mavuta Sengabo Bosco, yitwa Sengabo Bosco nimba nibeshye. Niwe twazanye umunsi ku mihanda. Uyu mugabo ari mu banyamakuru bakomeye cyane dufite muri iki gihugu, by'umwihariko mu rwego rw'ubusesenguzi mu myidagaduro. Ngira ngo tuvuze ko ayoboye mu myidagaduro mu rwego rw'ubusesenguzi ntabwo twaba tubeshye. Ubwe urugendo rwe rutoroshye, uyu mugabo yabaye umusekirite, uyu mugabo yagiye akora ku bitangazamakuru bigiye bikomakomeye, yanyuze mu buzima butoroshye ageze mu itangazamakuru. Ariko burya ngo na Yesu aza bamwe baramwemera, abandi baramuhakana. Aka kanya ariko afatwa nk'umunyamakuru w'icyitegererezo mu bijyanye n'ubusobanuzi cyangwa se ubusesenguzi, sorry, nk'uko nabikubwiye. So uyu munsi rero tugiye kugaruka hano ku mihanda turebe ngo ese turetse abahanzi baririmba, turetse abakinnyi b'imipira, abakinnyi ba filime, imenyekana ry'abanyamakuru bacu hano mu Rwanda ryo rihagaze gute? Nifata ku Mavuta niwe tugiye kureba. Ka turebe ukuntu bimeze. Nitwa Sborexon, komeza dukurikire kandi kuri subscribe, kuri share, kugira ngo ibintu byose bigende neza. Ubundi ngiye nkutembereza imihanda. Nimba ari icyamamare ushaka, wowe twandikiye muri comment tubwiye ati nshaka ko uyu munyamakuru cyangwa se uyu muhanzi, uyu muntu wese ubona nk'icyamamare, umunjyanire hano turebe hariya nimba azwi. Hari ikintu cyadutse cyo kugura views, guys. Views ni zikabakanga zo kuri YouTube, hari igihe baba baziguze. Ariko reka hano nicyo gipimo cya nyacyo, ni umunzani wa nyawo tukuzana ngo tukakwereka ngo bimeze bite. Reka nkurikire tukwereke uko bimeze, turebe nimba Fata ku Mavuta azwi. Let's go. Papa Cyondo, Papa Cyondo, wemera nde? Bacyangwa. Ntabwo umuzi Mary, uri kumbera. Ni inyangamugayo, ni inyangamugayo. Niyo ndirimbo ya Dorcas na Irene ukunda? Uvuye ku ishuri? Eh, Muri mu ma exam? Yego. Wabitsinze se? Eh, Uyu muntu se uramuzi? Ndamuzi. Ninde? Fata ku Mavuta. Uri kubona ari we? Eh, Fata ifoto neza ndebe. Niwe. Uri kubona ari we? Yego. Niwe? Eh, Ni iki kikweretse ko ari Fata ku Mavuta? Ni iki gipara yiyogoshesha. Eh? Ni iki gipara yiyogoshesha. Igipara? Eh, Ikindi ni iki? Niko yambaye kositimu. Eh. Mm. Fata ku Mavuta wari ubona yambaye kositimu? Eh, Umubona he? Nkunda kumubona kuri televiziyo. Kuri televiziyo? Eh, Uramwemera se? Ndamwemera. Ni iki gituma wemera Fata? Fata niko ibiganiro bye byose aba ari byiza. Yego. Eh, Umutipe si umunyamakuru. Umunyamakuru. Ku Mavuta. Hmm? Eti, Kubivuze ugaseka se ba? Oya bro, wicika ba. Kubivuze ugaseka. Eh, kubivuze ugaseka. Kubivuze ugaseka ba. Njye mbwira impamvu imwe umubonye ugahita useka. Nuko ntabwo muherutse. Ntabwo umuherutse? Wamubonaga he? Kuri TV. Niki gitumye umenya ko ari Fata? Ino skin. Eh? Ino skin head yiwe. Nigusekeje se? Nta umuhungu wala. Ndabona nca mu maso, ariko izina ntabwo ndi kuryibuka. Izina ntabwo uryibuka. Uwo munyamakuru ntabwo ariko uri kubona ari nk'umunyamakuru. Niki kikubwiye se ko ari umunyamakuru? Kuko hari igihe umuntu areba nka televiziyo nyine akamubona, umuntu akabona neza aramuzi. Uri kubona hari ahantu umuzi. Izina rirakwisobye. Izina ryo riranyisobye, keretse wowe wowe wenda unshonesheje. Mushoneshe se? Eh, Yitwa Fata ku Mavuta. Aha, ahubwo. Kwisi usekaze. Eh. Hmm? Byashoboka tu. Uhise umumenye, uhise umwibuka. Uramuzi? Uramuzi ariko? Ndamuzi, Fata ku Mavuta. Umuzi hirya. Abantu akora ibiganiro byiza bisetsa kuri Flash. Bya nimba bifasa byavaravaga saa 4 bikagera saa 6, nimba ari saa 7. Naramwemeraga, nuko wenda hari igihe umuntu aba afite uturimo twinshi sabona umwanya. Sinzi ubu nimba ntakihakora. Yakoraga ibiganiro bigusetsa. Gusa ubu nsigaye numva nyine ko asigaye ashobora kuba ari mu bintu by'abafana ba Gorilla ukuntu nyine. Ibyo nsigaye numva, nimba ari byo ahugiyemo, nimba agikora n'itangazamakuru, sinzi rero. Usigaye wumva ari mu bafana ba Gorilla? Ukuntu nyine sinzi ukuntu nabyumvishe. Ushobora kuba ari kumukunda. Oya, kumumenya bwo nyine kumukunda naramukundaga, ni uko wenda ntabona umwanya wo kuba namwumva. Sinzi ubu ni radiyo yaba akoreraho ubu ngubu. Aba ni umufana ukomeye wa Gorilla nk'uko ubivuze, akaba akora no kuri YouTube. Ubwo sinzi nimba ugira ama YouTube. YouTube ntabwo ndagira ubushobozi bwo kuyijyaho cyane. Ntawe nzi. Nawe uzi? Oya, nanjye kubeshya. Oya, wari ugiye tubwire numve nimba ari ibyo. Ari kunca mu jisho. Uwo wari utubwira harya mbere ni? Aho ndebye nkabona asa n'umuntu bita Fata ku Mavuta. Fata ku Mavuta uramuzi? Mm. Iki gitumye uvuga ngo ni Fata ku Mavuta? Ah, ni uko nigeze mubona mu bintu by'ibinyamakuru n'inkuru nyinshi zo gusetsa. Fata ku Mavuta nicyo umuzi? Muzi ko ari umuntu w'umugabo ugira ibiganiro bimwe na bimwe byubaka. Kuki uvuze bimwe na bimwe? Muri sosiyete zo Byose. Ntabwo ari byose, kuko harimo ibiba birimo urwenya no gusetsa, kugira ngo abantu babashe kwibona mu myidagaduro. Ni Fata ku Mavuta nibyo. Turimo turagenda tureba nimba azwi kugira tumenye koko si ibyamamare byacu hano muri karitsiye abaturage baba babizi. Niyo gahunda turimo, murakoze cyane. Okay, turacyari muri Esura Muzi, turi kureba nimba Fata ku Mavuta azwi. Uri kubona ko hari abantu bamwe bavuga bati si ubwa mbere, abandi bakavuga bati turamuzi. Guys, turi hano, oh, mu kibaya kigabanya Gikondo na Nyamirambo, niho hantu turi. Ni ahantu haba hari abantu bamwe baba urujya n'uruza, bamwe bazamuka bajya Gikondo, abandi bajya i Nyamirambo. Papa Cyondo, Papa Cyondo, wemerane. Papa Cyangwa. Ntabwo umuzi mbere uri kumbere? Oya, ni inyangamugayo, ni inyangamugayo. Niyo ndirimbo ya Dorcas na Irene ukunda? Hari abanyamakuru uzi se? Abo nzi ni bakeya ariko. Mbwiramo bake mubuzi. Nzi Eddy Mwerekande. Abandi ntabwo mbibuka. Se Yago nawe uzi? Aya Yago ntabwo muzi. Nese uko nubwo atari Eddy Mwerekande? Keretse niba ariwe wabyibushye, njyewe mperuka atarabyibuha. Reba uko atari Eddy Mwerekande man. Barajya gusa. Barajya gusa. Ni Eddy Mwerekande uyu. Niwe. Nese umunyamakuru witwa Fata ku Mavuta nawe uzi? Ndamuzi, Boskizo. Eh? Boskizo ndamuzi. Ese uri kubona uyu nguyu ntabwo ari Boskizo? Niwe. Kuki se wari wamuyobewe? Ubu ngubu mpise mumenya. Wamubonye ariko umuzihiye? Muzi wo kuba ari umunyamakuru. Ni iki kintu mukundira? Ikintu mukundira se? Mm. Arisanzura cyane. Arisanzura cyane. Okay, urakoze, sawa. Ntawe nzi. Okay, ntukajye umbeshye, ntukabeshye, ntukabeshye. Turi kuwa gatanu, si uri umudive muka? Ntabwo ugiye gutangira isabato? Ntawe ndi umudive. Usengera? Hano ruguru kuri ADEPR. Nese umuntu ntawe uzi? Ntawe nzi. Ntabwo ugira aba televiziyo se? Ureba iki? Ntacyo. Nta kintu ureba, ubaho nta kintu ureba, nta nubwo ureba filime, nta nubwo uzi abanyamakuru? Umunyamakuru se? Oya. Mbwira umunyamakuru uzi. Umunyamakuru nzi harimo Antoinette, Cyuzuzo Keza na Austin. Ese uri kubona ngo atari Austin? Ni Austin, reba neza. Ntabwo ari we. Reba neza. Austin se ko atajya yambaye amarinete? Inyogosho se uri kubona atari Austin? Ni kimwe, ariko ntabwo ari we. None se umunyamakuru witwa Fata ku Mavuta nawe uzi? Ndamuzi. Nese umubonye wamumenya? Mumenye, sinabwo nahita mumenya ako kanya. Wamumenye gute se? Nuko bakundaga kureba ikiganiro cyiwe. Wamubonye umuziho iki, Fata? Ntabwo ngiye nkunda kumukurikirana, sinamenya n'ibyo muziho. Niyo twari dufite nk'icyamamare twari twazanye muri Suramuzi. Twagiye Gikondo, tumanuka Nyamirambo, tugafungiye Nyamirambo, niho tugafungiye ubu ngubu. Nkubwira ngo dusanze Fata ku Mavuta azwi. Fata ku Mavuta arazwi, ahubwo nyine hari abantu baba batamubona cyane, like kubera ko murabizi ko atagikora kuri televiziyo. Ariko buriya iyo utari n'umuhanzi, nk'umuhanzi aba afite indirimbo zihora mu maso y'abantu, uri umunyamakuru ugaragara rimwe na rimwe cyangwa se buri munsi, ariko abaturage bose batakugiraho access ingana. Nimba uri kuri televiziyo uyu munsi, ukaba kuri YouTube, abantu batakikubona, ariko babona ko azwi. Fata ku Mavuta dusanzwe inaha azwi, abantu baramukunda. Icyo abantu bagarutseho cyane cyatumaga bamumenya ni inyogosho ye ya skin, nubwo ubu ngubu atari yo afite, ariko avugaga ati: "Fata ku Mavuta rwose iyi nyogosho ye turayizi." Ikindi, nk'uko mwagiye mubyibonera, bagiye bavuga bati kuba agakote. Fata ku Mavuta ni umugabo uri smartness cyane kabisa, aba yambaye agakote, akunda guhozamo agakote iyo agiye mu busesenguzi cyane cyane, aba ari classic cyane, aba yambaye imyenda imeze neza cyane, ni umugabo uba ugaragara neza cyane. So icyo ugomba gukora ni iki ngiki rero. Icyo ugomba gukora ni ukutwandikira muri comment, ukambwira ati: "Sebo Rexon, nkeneye ko uzamfatira iki cyamamare ukakijyana na." Mugihe mugenda mubibona ibyo biganiro tuzagenda dukora n'ibyo twakoze Kigali, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, uburengera bwaryo, ibice byose by'igihugu tuzabigeramo kugira ngo tubereke ibyamamare byose wifuza. Tuzabijyana haba muri football, haba muri journalism, haba mu bahanzi baririmba, haba mu bahanzi bakina film. Abo bose, uwitwa icyamamare wese tuzamujyana mu gace kose k'igihugu turebe nimba azwi. Ni wa munzani wacu witwa Ese Uramuzi, ni kuri Day to Day, kugira ngo umunsi ku wundi ubanze ubikurikirane, ubundi bigende neza kandi usobanukirwe. Nimba ujya ukenera kumenya ko umuntu ari icyamamare, guys, ujye uza hano kuri Day to Day, uze uterekeho Ese Uramuzi z'ibyamamare byose, tuzazishyira hano turebe icyamamare barakizi, bakizi gute, bakiziho iki. Ibyo byose ni ibintu bizagenda bigaruka hano muri Day to Day. Nitwa Sebo Rexon, iryo zina ugomba kurinotinga ahantu, ukarishyira ahantu. Narabibabwiye ngo iryo zina Sebo Rexon mugombe muri notinga ahantu, ko ni izina rigomba kujya rihora rikwereka ibyo abandi batakweretse. Turi hano kugira ngo duce impaka muri Ese Uramuzi. Reka ngushimire wowe twabanye mu kiganiro, reka nkubwire ngo ukomeze ugire ibihe byiza kandi ukomeze ugubwe neza, ubundi tujye tubana umunsi kundi. Buri munsi uzajya usanga video nshyashya hano, video nshyashya hano, kugira ngo dukomeze turye show, amakuru agezweho, Ese Uramuzi, buri kimwe cyose kiri gutrendinga cyose uzakibona hano kuri Day to Day. Nitwa Sborexon, bye.